wako kabisa turahera muri cyaha Persi akaduhere muri PR turahere muri PR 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 abantu bategereje umutoza wayo ngwa Persi gendura ucunga urakina matipaga kangara nibaza uko wagite warabatsinze kandi uzabatsinda haperuragahora niyo nsinzi Wibye bikombe biheruka nibyo ushinja bamwe bakaba batabyemera ba masoro ni gasi ademisiko bati nibyo aperi ari ngo ashaka kunyereza iyo remix aperi muri tatse ngo nawe yadire yaragote warakwishije harabate ibo babyina bataba bandi batemera ibyo bikombe wape nkaho ngo bareba ngo aperi uragahora wiba vamva fire service ga Ati nakomeje kumva inkuru zivuga ko twimuye itariki yo gutangira aho champion ya 2024 kandi barabimbaza rimwe ubwo rwego nifuzaga kubamenyesha ko nta mpinduka yakozwe ku ngengabihe y'amarushanwa y'umwaka 2024 twatangaje mu minsi ishize murakoze bayareka amakuru nje amakuru y'indani mutangaza ajya arabyemeza byihorere nje mbagira inama abana yina ndakubwira ngo jira bihone se ubundi reka mubaze Faustine batayimuye wowe uko ubibona ni gihe gisigaye amakipe ubona yayikina nangahe tujye tuvugisha ukuri igumye mu kwa munani igumye mu kwa munani amakipe ubona yayikina ahubwo uvuga ngo yayikina naba yayikina neza kuko niyo ubushize yaratangiye kiyo vitangira nabi naye Kigali itangira nabi tangiye zivuze ahubwo uvuga ngo nizitegwa ariko bakina bakina none se babura keretse hari niba kuko amakipe mbona none se ubundi turishuwa ko nibimura bakongera gukoza amakipe azitegura kandi zahura ari bya bindi amikoro se zaba yabonetse ahubwo uvuga ngo ahubwo ngo bayimure ni batakambire leta amakipe ya Rwanda ari nk'ikipe nzi yagomba gutangira 2022 imyitozo ariko biragoye ntibishoboka abakinnyi bahari n'amafoya nta mafaranga hari rega abakinnyi bahari n'ese ntabo yari mfite umwaka ushize ariko kubwira umukinnyi ngo garuka mu myitozo nta kintu muhaye wenda nayo umwaka ushize utarayamuhemba gusa kiyovu yari yahemba acaratumwe na ibirara Aye Kigali byose bimaze bo yabimaramo cyari se ariko se yanteguza batanze ibyo yahereye ko batanze icyo bitira itimatum ati tariki 15 nizirenga tugeze 19 mera yari cece mera cyo yigira mu matora mera yibereye muri campaign mera uze ubonana nashaka no kwumva no kujya kwaka amafaranga biraguye nk'ikipe ivuga ngo urajya kwaka amafaranga wajya kwaka amafaranga se wagenda uvuga ngo ukize oya byo byagorana mu kwisaba abana uretse no none ko ba equipe ataratangira imyitozo gusinyisha abakinnyi se nayo mikoro bayo mikoro lazama akantu ko kugorana biragoye ari mu kwezi kwa munani ni mu byumwe bya mbere iyo championnat irasabwa kwimuka nako rero ndo amakuru avuga ko ishobora kuzimuka ni mwanya wo kuyitaho ntawo kubyamagana ko yabyamagana rero kwa kundi bamara ngo se araza ariko jewe nese Denis aperi wenda ndayibona ni nayo tugiye guhura nayo kuko yakinnye buryo ikipe yakinnye umukino ni ukuvuga ko ishobora no kwiyungunga kandi ni ikipe nkuru
polisi yatangiye imyitozo nge ndabona ari amakipe atatafatika anamukura mukura nayo ngira hakira ndabone hari kabisa nako ukipe gura wa mugani nayo buryo bihari da yamukurira hari ani ukizindi nabo oya zatangira yego zatangira nabi zatangira none za mikoro zizo bundi se nibongera ukwezi zizo wende cyo geza ndamutangaza za wenda bazongera biyungunganye twere twisakasake niki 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 naci igihe amatora yabangi nta cyizere cyo kiyovaye zakura amafaranga biragoye ahubwo ushyira imbaraga mu gutabaza vuga uti umujyi wa Kigali ariko sura gutabaza nawo hari ibyo ugiyemo kandi ubwo sicyo gihe uzaba ubonye amikoro kandi uzaba urimo uratangira nyine umwaka mushya w'ingengo y'imari bareba bisanzwe by'abaturage niyo manda y'imyaka irindwi hari ibigomba kujya mu senabonye umuhanda wa mageragere basa n'ababihagaritse ubwo si ikibazo se cy'amafaranga wenda aba yarabuze bo ni bibazo nyine ariko birakomeye mu makipe ubwo byose biri iki kandi noneho ubwo society seri nta muyobozi zigira akandi kantu none se niba twaravuze tuti wa mufate niko bwo bwo babandi nawe yari yemeye amafaranga yemeye amafaranga ariko ntarayata ibazaho bigeraho umufate niko rwa wigenga ataratanga mu ikipe amafaranga abari umufatanye niko rwa kandi bayakeneye kandi bayakeneye yambwiye ibikorwa yagiye ako kantu urakavuga iki niko Faustin umufatanye niko rwa wigenga ntaratanga mu amafaranga mu ikipe abere umufatanya bikorwa kandi uwo mufatanya bikorwa yigenga abandi urambwira ko bazayabona bayakuye he hano uyigenga yagakwiye kuyahorana uyigenga yagakwiye kuyahorana kuko ni bwa hara komeza gukora business ibyo gaba mutangazaje barabikekagura mu gitondo na nimugoroba cyane n'amazi niki none amafaranga ntaraboneka mu ikipe abere umufatanya bikorwa abandi bazayakura he ni ntabaza nyine reka dutegereze nyuma y'uko kwezi kwa karindwi ariko ntabwo byakuru ko shampiyona yatangira mutiteguye se bizabuza shampiyona gutangira mutegereza amakipe yose yitangira nibandi mwese reka ubigaragaye ko nkatatu ariyo yiteguye shampiyona yatangira uzi ko umwaka ushize habura ibyumweru nka bitatu AS Kigali tutari twamenya n'ibizakina ariko wenda yakinnye se ariko yari imwe mutangaza wakwigize inyuma shampiyona ngo ikipe zose zibanze zitegure ariko nizi kontoro yitazo nyine twaze tuganire tuvuge nk'ubu bigara wenda bigeze kuri 15 ikipe eshatu nizo ziri kugaragara izindi ziravuze twe ntitwiteguye iyo shampiyona wayitangiza ntabwo byashoboka ikipe z'uturere zirahari ziri hehe se ikipe z'uturere nizizabona ingengo y'imari musanze ni sinabonye yatangiye kwirukana abakinnyi bivuga ngo igiye kwinjizamo abaca yirukanye iyo mukura se niri kubaho kwirukana yirukanye keretse izi ifite ubuyobozi bwa nta kigero yirukanye ariko nayo ntizi akazoza ariko amafaranga make bazabona ayo basanzwe bemereye bazayakoreshe neza bo reka tuvuge ko banayabonye ariko ushobora kuyabona binatinze kuko ubungubu uko nayabona binatinze niko n'aba ba Trump babifata kugira ngo zemere kurekura udufaranga twe n'abandi baba bari aho ngaho Musanze kandi babona iyo byerekeza wenda bashobora kuzayabona nabo bagenda biguru intege makipe nabanze yishakemo nayo nyine ushyira ibyayo ku murongo none nkahita se nyine ntatora umuyobozi nta muyobozi ninde uzayibariza ibyo bibazo byayo ariko n'ibyo nyine twigeze kukubwira tuti umupira barawishe twese dusigaye duteze amaboko ahandi nta ushaka gukora mu mufuka we niyo yaba yafite uretse ko nayo ntabara ko barabiye nabo ntibabyishimiye iby'umupira yes hanyuma rero mutangazagire reka twitangirire muri nyamukandagira kuri saa yine n'iminota 30 rwose ku munsi w'ejo twasohotse ahangaha tuvuga tute se umutoza araza cyangwa ntabwo aza amakuru rero ahari iki gitondo aravuga iki mutangazagire umutoza yaserivi warutegerejwe yasesekaye hanyuma se imyitozo bimeze gute mbere yuko twinjira muri ibi bisuka rwose mbona waduhaye rwose nka peri ya ibihumbi ijana na 50 ibihumbi irakina yonyine ahubwo zirajya zisaba ibitego zitsinda imurenze bitanga mutangazaje ari kumbeshya ariko imurenze ni rakomeye abonzi nge nari se ariko nange mutangaza abantu naganire nabo bambwe batapere nishingiye ubukene bw'andi makipe ntabwo mwiriye kuza n'ibikinyi bihenze gihorere niba wapere igiye kuzana abakinnyi bakomeye ibibazo by'andi makipe ntibyita yashize igihe kimwe no gute mubivuga umva ibi bya yanga zikora wapere ibyo igiye gukora
Bwanzu duhere ku batoza. Tubwire ko abatoza baje. APR Football Club umunsi wo tuvuye muri studio amakuru ya cicikana bavuga ko umutoza za kuza kumugoroba. Ariko kumugoroba nta muntu utari wahuriye ku kibuga kindegera muri das. Sibyo? Ugashaka abantu mu raperi bacaracara ukababura. Nyese abandi bajyaga he niba nta gahunda bari bafite y'ubuyobozi bwa APR. Ariko amakuru yarahari yagombaga kuba hari mutoza. Nyese ari kuza nk'umujura. Oya ahubwo bamutwaye ubujura. Yahageze. Yageze arimo ngo ari nabakinyi urumva none se ko twamumenye baramwishira cyari ndi kipe mushaka se. Cha ibintu byabo. Urabona ari ibanga rwose niko niyaje yavuze Foster. Je mushaka mu studio. Niko rero ni mu serve. Baramuhishira iki? Yo so kamise je nta muntu wamumagaye turi kumwe. Eh yambwiye ati ati umuntu indege ndabibanga. Ntabwo ara yarayikwereka. Eh yaramubwiye atara. Yaramubwiye ati mvuganye n'umuntu wo muri API yaranyawe. Sibyo ambwiye ati iki indege umuntu aza kuyagera 2:45. Sibyo? Ndangije ndavuga ndajyayo kumugoroba. Kumugoroba umwe mu nshuti zanjye amagara umuntu muri apera ambwira ati reka ni ukubeshya urumva ndambwira ati nyamara yari apera ushobora kujyayo kukamubura ariko bamwe bigabye twari turi kumwe ahandi tuvuye gukina bajyayo koko ndisekera ndavuga ibintu bya apera bakamucisha muri VIP urumva mu zindi nzira ukamubura yego bamwicaga itangazamakuru nari kiza kubera ko arimo ngo n'abakinnyi bataratangazwa nabo baziye muri iyo ndege yazanye na bose yazanye na se amafoto arakwirakwira jean byurere barashaka kubanyuza kuri application se none application ntabwo babonye ko bayidawuninze ariko umutoza nubwo bakibabwira ati breaking niyo zikoce niyo koce niyo koce biracya pending abantu bariye kuri application birimo bivovota ubwo rero iby'umutoza wangwa application y'ibyo abantu none n'izi niba abantu barahise bagura ngo ati tujye kuri umutoza mushya wacu urumva bakabageze iminsi ngahe kandi bavuga ko iyo ukwezi gushize biba bijyana na bijyana na ko utawishyura ndi ni subscription cyangwa ukagura umwaka ahijya base ntibaguze kwa gatandatu se kuracyarimo ariko barikoze nyine niyo nanjye nkubwira none se ukwezi bashyize ariko nyine nta mpamvu nta mpamvu umutoza twamenye ko ari atatu utaragera kubera ko APR niyo yashyize ku mbuga uri nanjye turi kumwe nta mpamvu yo kubeshya abantu ngo mujye kuri apulikasiyo ngo umutoza ngo ariho kandi nawe bagasanga ikintu cy'ikinyoteri ngo breaking news gicanye cya tansiyo hanyuma rero umutangazaji ubwo rero umutoza we ku masaha kubera gahunda gahunda y'imyitozo izatangira ejo sibyo ntabwo gahunda bayihaye nta mutoza uraza mutoza ashobora kuba yaje ari bya bintu bya APR ishaka kumubrekinga muri ibyo bitangazamakuru byayo cyangwa muri apulikasiyo ye nyine apulikasiyo yawe ni ibitangazamakuru byabo urumva ubwo rero ibyerekeye n'umutoza detaye nyinshi nabo bazakorana kuko biravugwa ko yazanye umupreparateri fizike w'umunyatuniziya bakoranye muri monastire urumva n'umwungiriza w'umunyaserbe umuserbe yego nawe baziranye witwa dragan sinirank urumva n'umwa fizike witwa mehdi malmush ngo nawe yaba ari umunyatuniziya ariko ubundi wo malmush cyangwa umunyamisiri algeria hirya ngo muri ibyo bihugu n'ubundi yake abo nabo bazanye agakorana n'umuserbe umwe n'abarabu babiri n'abanyarwanda n'abatsiri oya n'abarabu ni umwe wa fiziki wa tunisiya ariko oya rundi uvuze nawe twumva ni uwa niba mvuze ntakubwiye umuserbe niba avuze izina rye yari yamuvuze gusa nyine ngo umwarabu ni umunyatunisiya ok abo ntiwaha n'uwa w'amashusho nyine azazana iyo niyo staff ya APR gusinya ntibamenya gahunda ubwo niba cyangwa imyitozo iratangirwa na Thierry Hitimana nyine ubwo tuzamenya ejo niba Thierry cyangwa se uyu munsi na cyangwa uyu nguyu uyu munsi ku mugoroba bishobora gutangazwa reka nakubwiye bashobora kuba bihisha kugira ngo niyo apulikasiyo yabo igira akazi ariko se ariya mafaranga ya apulikasiyo azajya ajya muri APR cyangwa muri APR ajya muri APR nakubonura turi kubaza APR turi kubaza amafaranga aya ni abantu bize umushinga bavuye kwiga i Burayi rero ntidasutaza nibyo urabazi abantu bagiye kwiga za masitazi urira
ariko rero ariko rero ariko bayarya da hari cyatwaye se bayarya ariko wenda nuko aperi kizi persona peri n'amafaranga yo kumuryango nta yahangayikije urumva bajyaga bakoresha press conference mu gihe runaka ariko birasa naho mpenda barayibazaje bazayikoresha nabo yabo oya application application si ndavuga mutoza se zaje itavuga wenda nawe zaje yivugiraho n'abwirwa n'iki oya ngomba kugitanga application no kumwerekana n'amakuru nawe na interview ariko zabaziriho ku application si cyangwa amakipe atembera gira application zayangana simba zirabikora wenda rero ndasinuka batapere kwikiza utwo dufaranga bwo so tw'umuntu hanyuma rero mutangaza byo no mutoza ubu ni umuseribe wa hasesekaye ah cyo kibazo nuko imuhisha rero ndasi bituma abantu dukomeza kubaza ibibazo kejo mwavuga muta ni imyerekane na ayindi kipe mushaka ahanda vita kazi kuko bya rugiye application yayo bashatse babikora vuba cha chatu bigata birangira yo bishop adushireho se niwe oya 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 eh bishop sigo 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 bata muvumbura eh iki ni gikura nkota cyaje handi yakare ko yusu oyo utambwira ko ujya mujanye muri rero eh byihore nyumva reka kumushyiraho byihore bava nawe batamujyana batamujyana uyu none aho mubwire utambwira uyu uyu yagiye mu ikipe ariko yasabye akazi yagiye mu ikipe ya Kaiser Chiefs utagira iyo mu Rwanda umutwerera kandi yasabye akazi abaperi tabareshyo yaradepoje yagiye Kaiser Chiefs yasabye akazi yagiye Kaiser Chiefs noneho bamuhaye package y'amafaranga ibihumbi 700 y'amadolari yitwa nde bamwita Fernando da Cruz ko mubonye se nahita mumenya nationality claim muri Afrika y'epfo kandi yarese Fernando da Cruz yaje mu mufasha mu Faransa ko mubonye se nahita mumenya uyu yamaze kugera South Africa narabona nabandi Rayon Sports ari badepoje benshi na zirati karimo eh uragenda ubaduha eh ariko wa muganda sho kuba yasabye yasabye yo yumva ikintu agahita tuninga kaiza ci eh nubundi abatoza babiruka muri iki gihe hanyuma rero ubwo twaduhereye kuri uyu wa APR eh nibyo ngibyo Rero ndasa nuko ejo mwabivuga bwa ariko na video rero bitegerejwe ko agomba kuzakira kare nyina gatangira akazi kare tangize ije impamvu zitazaba nyinshi ku murimo rwose umurimo awutangire hanyuma namwe nimujya kumujija muzavuga muti se da konovic ajya muri da konovic dariko dariko novic na amazina biratandukanye dariko novic muti dariko ko twaguhaye umwanya wo kwitoza no gutoza abakinyi bawe no kubashaka umusaruro umusaruro urembe we dariko icyo nicyo rwose icyo nicyo ndetse yewe abaye agatangiye ejo iyo yasekafa rwose wayimukabukira